Naravukiye Nyamirambo. Uyu munsi ndeko ari mu ikipe ya Vizio. Umumenye uyu munsi cyangwa se umubonye bwa mbere uyu munsi, amenye ko ndekwe mu mupira, yawutangiye ryari, anyura he kugira ngo uyu munsi abageze muri Vizio? Umupira nawutangiye nk'abana bisanzwe kuri iki kibuga cyo kumumena mu Academy ka Kiyovu Sport. Nzamukira muri Vizio mu cya kabiri, inamo imyaka ibiri. 2016 nibwo nagiye mu cyiciro cya mbere muri pipiniyeri yari yazamutse. Nyuma y'iyo sezo nahise njya muri Marine marayo imyaka ibiri isoje, nza Gasogi maramo amezi atatu AS Kigali irangura, maramo hafi imyaka ibiri n'igice. Nibwo nahise njya muri Rayon Sport, nabwo navuyemo muri 2024 muri uyu mwaka ushize. Ndekwaje muri Vizio, ni ibiki mwavuganye na Vizio ku buryo ariyo kipe wahisemo, uraza kwibamo mu gihe kingana iki? Vizio nayihisemo kuko ni ikipe yanyegereye imbwira ko ifite gahunda yo gukina icyiciro cya mbere, idafite gahunda yo kumanuka, imbwira ko ari ngombwa ko tuzakorana. Twaravuganye neza nta kibazo, nayisinyemo igihe kingana n'umwaka umwe. Intego za Vizio ni ukwitwara neza ikaza mu makipe atandatu ya mbere. Ukurikije uburyo ikipe yanyu yubatse, ukurikije uburyo nayibonye, ni ikipe ubona irimo abakinnyi benshi bakiri bato, ubona izo ntego zizashoboka? Nk'amwe navuga ngo mubana umunsi ku munsi muganira, kubigeraho birashoboka nk'ikipe nshyashya mu cyiciro cya mbere? Kubigeraho birashoboka bitewe n'uko dushyize hamwe nk'abakinnyi bahari, ndetse wenda n'ahandi hantu hagiye harimo nk'imyanya mikeya, nabwo bakongeyemo abakinnyi bari basanzwe nabwo bari mu cyiciro cya mbere hano mu Rwanda cyangwa abanyamahanga. Izo ntego twazigeraho. Nk'uko wari wabigarutse mu kanya kashize, ndekwe uyu mwaka ushize yaramaze imyaka ibiri muri Rayon Sport Rwanda. Ni iki wibuka? Ni ibihe bihe wagize wagiriye muri Rayon Sport? Ni ibihe bihe bishobora kuba byarakuguye muri Rayon Sport muri iyo myaka ibiri? Nibuka muri Rayon Sport ibyiza ni ibihe twagiye dutwaramo ibikombe. Hari ibikombe twatwaye igikombe cy'amahoro umwaka ushize, hari aho twatwaye Super Cup umwaka ushize. Nanone ni ibihe byiza nagiriye muri Rayon Sport nazibagirwa. Ni ikipe ifite abafana bayikunda, bayiba hafi. Ni ikipe ku ruhande rw'abafana navuga ngo nagiriye ibihe byiza ku bafana, kuko abafana rimwe na rimwe bambaga hafi. Hari igihe nageze n'inyine, ariko icyo gihe ntabwo bigize banera umugongo, bambaye hafi. Biri mu bintu byatumye niyumvamo Rayon Sport cyane. Byagenze gute rero kugira ngo mukomezanye nayo? Mu masezerano yanjye ageze ku mwisho, biba ngombwa ko batayongeye bitewe na gahunda bari bafite, kuko mu mupira bibaho. Hari igihe kigera ugasanga ikipe ifite izindi gahunda, bikaba ngombwa ko iyo usoje amasezerano batakongeza. Ni ibyo ngibyo. Navuga ko ndekwe muri iyi myaka itanu cyangwa itandatu ishize, ni umwe mu bakinnyi beza cyane cyane mu busatirizi. Nubwo wenda hari aho navuga ngo ushobora kutarabonye umwanya uhagije wo gukina, wo kubwerekana ubushobozi bwawe, nko muri AS Kigali niba niboneka neza, Haruna Niyonzima yigeze kuguha umwambaro cyangwa se nimero yari afite ajya kuyivamo. Nk'umwe mu bakinnyi akunda imikinire yabonaga wamusigariraho cyangwa wamusimbura, icyo cyizere bakugiriye n'uyu munsi Haruna aracyakina, ugikoresha gutya cyangwa ni ibintu wakira gute? Icyizere nagiriwe na Haruna ni icyizere nishimiye kubona umukinnyi nka Haruna twese twakuze dukunda afata umwanzuro wo kunsigira nimero yambaraga kiriya gihe, akambwira ati niwe ugomba kuyisigarana. Ni ibintu niyumvishijemo neza, niyumvishijemo ko nanjye hari icyo yambonyemo cyangwa se hari ubushobozi yambonyemo, avuga ati reka nkusigire nimero yanjye uzayifate neza. Nk'umukinnyi we twese twakuze dukunda na n'ubu tugikunda, byaranshimishije cyane na n'ubu ngubu mbiha agaciro. Bicya kubwira
ibyo byose numva mukina munya gukina imyanya imwe mwembe mukina mu busatirizaga n'inyuma hagati mu kibuga hari inama kugira Haruna turaganira yaba ari ku telefone yaba ari no mu kibuga ari ukuntu mu muri nk'umuri mace akabona ukuza akantu katari keza akakubwira ati ubutaha ugahindura kandi ari gukinira indi kipe ukumva nyine arimo arakinira ikipe ariko hari n'ibyo agufasha byatuma wiyungura mu bumenyi ufite ndekwe iyo gavuye muri gasogi muri Kigali muri Lyon Sport uyu munsi ari muri Vision imyaka yawe ntabwo iraba myinshi aratekereza kongera gusubira muri amakipe akomeye cyangwa se mu ikipe y'igihugu iyo mpamvu navuze ngo reka nsubire inyuma nsote nsubire nurutse inyuma kugira ngo ndebe ko nagaruka mu ikipe y'igihugu ndebe ko nagaruka mu makipe akomeye ndashaka kongera kugaragaza urwego rwanjye rwari urwa mbere nicyo kintu cyanzanye hano cyane umubyeyi wawe n'umufana wa Kiyovu Sport kuki atari yo wahisukomerezamo kugira ngo byibuze nawe umuhe ibyishimo noneho uretse kuba ko ari ikipe akunda aba anareba ikipe y'umwana we bibi byishimo nibyo koko umubyeyi wanjye yafana Kiyovu cyane ndetse aranabyifuje ko uyu mwaka naza kubakenera ariko ndatekereza abayobozi ba Kiyovu bamvugishije aretari kuko nari naramaze gusinya hano bamvugisha ngo tuganire mbabwira ko bitakunda ko namaze kugenda byaramubabaje cyane nyine nk'umubyeyi kumva Kiyovu yanshatse kandi naramaze kugenda ariko anytime igice cyose Kiyovu nshobora kuzakinamo nica kubwira we umubyeyi wanjye ikintu cya mbere ambwira yifuza kumbona nambaye icyatsi arabyifuza cyane ndakeka ntago ndakura cyane icyo kintu nzakimuha.